Mudamazera wibabara wibabaza Imana yakwiremeye nguru Mudamazera. Ahubwo rero muraho mwamfura mwe dutaramye n'ukuri mbanje kubasuhuza. Reka mbabwire ga nshuti zanjye, jyewe ndi uteganya ipire ariko ndi mwishywa w'abasabira naho kamara koma basango na sokuru ni Natani nawe ni mwishywa wo mu basango na sokuru wa Kamari nawe ni mwishywa wo mu basango. Burya sendege y'umuhanga hari ijambo yavuze nkunda ngo amaraso meza aruta amakuta. Reka mbabwire kera mu kwa 94 cyagihe batwakuza mu mahanga ngo nidutahe igihe kirageze ngo ingabo zarurwaniye zarugezemo nuko tubyumva neza dukoma mu mashyi. Icyo gihe inka ziri mu kazizi Rwanda, inka zimwe zambuka ni Makerariye, izacu zica mu Itanganika rijigije zitahi Busasamana kandi ari iwabo wa Mutabazi ni umuntu w'inshuti ya papa nawe natuye muri Gatagara. Igihe bukeye ari mu gitondo zimanuka mu ikankina bateye maze zirohera ku mazi ni iwabo wa Puraside ni umugabo utozi imenera ibanga ahubwo aduha ubwato turazipakira. Inka ziri mu kazizi Rwanda, inka zambukana mu mazi, inka zambukira Igisenyi namwe murahazi kuri Buraseri. Igihe bukeye ari mu gitondo nuko inka zisanganirwa n'abagabo n'iz'amarere zifite akamaro n'ingabo zahakanye ubusambo. Ruswa bayamaganye bukeye ngo batarengerera udashoboye ahubwo barayihinduka inshozamihigo. Igihe icumbitse kuri Mahoko dusanga habyaye Rudakiranirwa yari ifite ikibambi inyuma mu muraru naho mu mahembe igatega urukoro inka turayihekera zirashahika. Zuriraniya nkomane namwe murahazi muri Karambo nuko inka bucya zasohoye igishwati ndayibwira rutayoberana nti mugabo wa mama amazi uraza ngaho atambagira urasohoye harimo yitwa Rutayoberana nuko nyirungika mu bakumba ninka nahayeho Silivani ni umuntu w'inshuti yanjye nabona imfura ziteranye no muheka ariko nawe yampaye arudahinyuka nayo nyirungika mu bakumba ninka nihereyeho Kazoza kandi burya n'umupatara atuye i Kigali indi nayihayeho yindisha ibyara n'indi nyiha Rufonsi ibyo yindi ndayitunga bujya ruti rutazazanirwa nta nzara mfite nuko mbashengeye inshuti zanjye reka ncunguze uburyo umwete burya ntaza kurambira nangatinda kaza kurambira bambanje. Burya ndaje rugaragara neza ndaje rukanika amakuza ndaje inshongore baririmba ndaje rwema rw'umuhungu ndaje rutikura nshuro rwampabuka ndaje uruhembe rucura inkumbi ndaje umuvunyi w'impamarugamba ndaruragiranye nka ku nkiko burya muri mpingana mpanama muri nkiko na runyana nahanyuze nitambitse nk'imvura igabye amaboko ndaje nyamagaruzi nk'igitugu igituza kizirasanira ruti rudaza akiri ngo y'inka nyabugira amata n'amatungo. Mashyi menshi cyane nyaboneka. Naho inkoni yanjye ni umuzo ni umuzira burema ntiganda nk'umupyisi ntigira amashubi nk'ay'intobo nayishikuye shabure washabureka amaze aricuma ndamwegera ariruka turagereka amaze mwuriza impinga ya Rukore mwuriza kandi rusakaza mureba wirushya wakotanyi wakubiswe n'inkotanyi y'amaboko akomeye urwa mwiza mu basore inkotanyi si ukurasana nigerejeho. Ndi. Ndirukuramo, ndirucishamo, niwo kwa Mutega uzabyara. Amashyi menshi cyane. Arakoze Ndatirwa. Data rero inka zacu z'ababanda zirimo urujyana rw'uguna rukebona gonkerererwa impande ebyiri, mbyirukira n'inka yonsa nyina irahaga maze irarambuka mu ndiba inkenekene hagati y'amahembe yameze amanone yameze amashinge ku majosi abiri kandi ntasha zayaritse ku masomo. Mbagiye mbabwira nimbi mbabwira ni rwema rwa mugabo kamwa n'abana maze igicuku cyarimbanye ikaguhombera abagabo nzayibangurira ishida. Ndayikunde n'amaruhimbi maze irara ku ibuga nkarara ku myugariro. Ndayikunde n'amaruhimbi kamwa n'abana igicuku cyarimbanye ikagombera abagabo cyangwa n'amaro ayo nugucutsi inyana zikiri imibende nzayirata ishida. Ndayikunde n'amaruhimbi umugara mwana nyirabizoza yayihaye inkoko igicucu we kandi mu kiyaga yarura abashwi barindwi umushwi wa karindwi agacya akawujyana nawo wa gatandatu wishwe n'umuraramu nawo wa kane igihugu kira ari nacyororo cyo mu bisiga mugabo wa mama nzayibangurira ishida. Ariko jya babivuga ndaje ruti batinya ndaje mutabaruka ku butwari ndaje karasanye ka karekezo usibye no kwiyogeza ndirizya hasi abana barinzi. Ariko ndaje sembe nenge y'intore ngendererwa n'ingenzi ngenzi zikambera ndi nyamubendura zibonanye ni nyamucisho ndi ku rugamba undi basirana ni nyamugaruzi k'igitugu igituza kizirasamira yakubwira Imana kiri nk'iyo y'isho ryawe. Amashyi menshi cyane. Uragasazana amata ku ruhimbi. Urakoze mubyeyi wanjye. Yampindukiye nyabunangiye iwacu ndavuga ngo ururimi rw'uruzinga ntiruhuga akanwa kanyoye amata ntikagaga nigeze nimurire nkamubigogwe nuko zigeze kwa Nyangezi zirakina zirya ibisitariya byakururumbye icyakaba cy'Imana kimararungu. Ariko uraho muhire wanjye ujya urahazi ku Kibiyongwe ahantu narangiwe n'ingoma migo burya kajya mbajyana na Rugema mbuga inzizi byagiranye na Ruti ku rusasa nanga kuzimurana igihunga kubwo ndazimuranye igihumbi kimwe cyo kwamurura abanyabibando ngomba nuko nihari inzoga ibirara ejo batazajya karuti yanjye nkabura icyo ndatira abanyabigogwe zakirana n'umugore mu gashamba ugenda uzambwirire na Ndabarinzi wowe undi wo mu baguri ntakabangurire ku rw'indoha yarutazoza ibyarira inyabiziriko k'inyarugarama. Nuko umurindi uraryana muri uwo mugina saa cyenda z'ijoro uraryana muri uwo mugina isabiza impongo rudakiranirwa ikatira imbwa mu cyoni ishira abahigi mu biruhuko nanjye ndabona ndirahira ntiruti nayo ni umuhinzi ni ukuri yo kubakisha inzu y'ibuye nimara ikotesha sima mu nda igasiga n'amaswagara ku madirisha yadifufu ryayo riguze miliyo. Njyewe ndi umushingiri njyewe ndi umucenca ariko ndi mwishwa wo mu babanda. Bariko ndaje sembe ndaje sembe inenge y'intore ngendererwa n'ingenzi ngenzi zikambera ndi nyamubendura zibonanye ni nyamucisha undi ku rugamba burya uwo nibasira ndamusiba ingangare ngahora imbere. Amashyi. Wani umusore twahuriye mu bya Rutanga burya sinamutinya sinamuteteza namukubise umwambi mu gasenda abageni ngo amaraso atembana n'amosozi nkwica kwirahira nyiga musore rwambirana ngabo ikinimba kibera mu rugo rugari rw'ababandi izuba rirega ababyeyi badashize amatsiko. Ngo burya niya rukaka niya rukariza niya ntaganda niya ntagorama niya nyamusingira inyamufora niya iterengero ho rubaye burya bakesha twahamije igitaramo. Burya singenda kimwe n'imisi ahubwo ngenda kimwe n'inyamibwa ndigwamurura biraranje rwambuco ngira inkubito. Ariko ndi umubaraka ufite imitanzi, ndi imfumfuri y'igatoyi, ndi indinga yameze ku rutare, ndi ingenge ntababanda muragasaza. Amashyi menshi cyane.